ntukibutse umuntu inengeye yego abizi neza akayifite. yego Ibyo bintu birababaza. Uzi umuntu ukubwira ngo nyine ngo icyo gihe ari kunyibutsa ko ndwaye igiheri agashaka no kucyuririra ashaka n'ibindi bintu yishakira ngo nicyuririze none ari n'umukobwa kandi rimwe wonzana turika nkuvuge uruko twahuriraga kuri sete yarambwiraga ngo ariko iyo sura yawe irimo ibiheri ngo wumva utibangamiye. ayiwe gusa ko mba numva ngo ari njye ntajya mu bantu. ayiwe ari no guseka pe mafu ko ni keza pe yo ngiye byiza ndabivuga ibi nkabivuga uri mwiza pe wa mukobwa we uri mwiza ariko umubiri ubyara utagize udahatse umubiri uyu twambaye naraye mbonye umukobwa wapfuye yego ntawe nzi pe ariko navuze wa mana we ni umubiri twirata ntabwo bikwiye dukwiye kwirata Yesu. yego ni mwiza pe uri mwiza na uri mwiza ufite n'agataye keza ariko mama urakayobe urananuce uri mwiza pe ariko ntuzabyuke ngo usange umubiri waguhindutse.